Twongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba FAB TV, nk'ibisanzwe ni wa muryango mugari wacu wa FAB TV. Uyu munsi twaje mu nkuru iryoshye cyane cyangwa se mu nkuru iteye amatsiko. Ni inkuru ngukumbuje kugira ngo uze kuyumva wumve ibyo utari uzi kuri bano bantu bagiye bashyira ubuzima bwabo ahagaragara, ariko uyu munsi twaje kugira ngo tukubwire ibyo utari uzi. Ni FAB TV nk'ibisanzwe rero, ukanda subscribe utari wabikora, ukande no kukazogera kugira ngo ujye ubona inkuru zacu umunsi ku munsi. Tubahaye ikaze rero, uyu munsi turaganira kuri uyu mugabo mureba hano n'uyu mugore. Ninde? Niyo nkuru Yannick na Shems. Ubu rero ni umugabo n'umugore bakundana cyane, cyangwa se ni umuryango w'icyitegererezo mu mibanire myiza cyane. Ni abantu bashobora gutanga urugero rwiza ku mibereho y'umugabo n'umugore. Ni abantu bafite inkuru ndende cyane, ni abantu tugiye kuza kuba twakubwira ibyo utari ubaziho. Nk'ibisanzwe rero, ibyo dusanzwe tuzi yuko ari umugabo uyu Kiramani, cyangwa se uzwi yitwa Niyonshuti Yannick ku izina rya Kiramani, cyangwa se ni Yori muri mu ibanga films ya Nyambo Jessica. Turaza kuba twagarukaho mu gahe gatoya niturangiza kubabwira ibyo utari uzi kuri uyu mugabo Kiramani. Umugabo rero Kiramani ni umugabo ufite umugore witwa Shems n'abana babo mwagiye mubona. Rero ni abantu bakundanye ku buryo bukomeye cyane, aho Kiramani avuga ko ibyo yakora byose cyangwa se ubuzima yabamo bwose nta buzima bwamwibagiza umukunzi wiwe Shems. Akongera kuvuga ko niyo ari mu kazi abonye kapoze rwose acishamo akaba yavugisha umudamu wiwe. Avuga ko ari umudamu babanye mu buzima bubi bugoye, aho twagiye tureba bimwe mu buzima bagiye bakuriramo bugoye, aho umugore wiwe yaje kuba ajya hehe muri Uganda kubera ikibazo cy'imibereho. Babanye rero badasezeranye, ariko nyuma baje kuba basezerana. Baheruka gusezerana uyu mwaka, bakoresha n'ikirori rwose gihenze cy'amafaranga menshi ashoboka. Uyu mugabo rero Kiramani ni umugabo ugira umutima mwiza, ni umugabo ureba abababaye, cyangwa se wita ku bantu bafite ubuzima bubi, aho ajya gusura abaturage hirya no hino mu byaro, mu bice bigize igihugu cy'u Rwanda. Akajyana na bamwe mu bacuti biwe basangiye ibijyanye na industry ya filime nyarwanda. Uyu Kiramani rero ku Nyamirambo aza kuhagirira ubuzima bukomeye cyane mu bijyanye no gushaka imibereho, aho yaje gukora mu buryo bukomeye, arihiringa mu buryo butari bworoshye, ariko nyuma kubera ko ari umugabo udacika intege, yaje kuba agera ku iterambere rye. Ariko icyo twagarukaho cyangwa se dushaka kubabwira ni ku mubano wiwe na Shems, kuko iyo urebye ibintu byose Kiramani na Shems bakora, usanga ari ibintu baba bagiye inama. Ni abantu bagira umwanya wo kwidagadura, ni abantu bagira umwanya ndetse bashyize ku karubanda umuryango wabo, cyangwa se bashyize ahagaragara imibereho y'umuryango wabo. Ariko ibyinshi biragaragara mu byo batwereka ku
ma platform yabo nka Instagram yabo, za X n'ibindi, ndetse bakaba bafite na channel yabo bahuriyeho nk'umuryango yitwa The Kingdom. Bakumbuza rwose kuba mwayikurikira mukagenda mugakanda subscribe kuri channel yabo ya The Kingdom, mukareba ibintu byinshi bacishaho. Ni ibintu bituma rwose umuryango nyarwanda wakwiyubaka. Abafite amakimbirane bagahita bafata iya mbere mu kugira ngo bakemure ibibazo bafitanye nabo, bagire umuryango uryoshye cyangwa se ubanye neza. Abasore bakobwa mwitegura gushinga ingo, n'ahandi ushobora kuba wabisanga ni kuri The Kingdom, kuri platform cyangwa se kuri YouTube channel ya Shemsa na Kiraman, aho bacishaho ibijyanye n'imibereho yabo, aho baganiriza abanyarwanda cyangwa se bakabagira inama mu buryo bugiye butandukanye bwabafasha kubana neza, bwabafasha kwiteza imbere n'ibindi bijyanye no kubaka umuryango mwiza ukwiriye cyangwa se ubereye. Uyu Shemsa rero nawe iyo ari kuvuga umugabo we Kiraman, usanga ari ibintu bitangaje. Uyu Shemsa ni umudamu ukunda umugabo we, ni umudamu uciye makeya, ni umudamu ushyigikiye umugabo we mu iterambere ryiwe, ni umudamu rwose ubona ko Imana yabahuje. Ni ukuri ntabwo yibeshye. Ushaka kubimenya neza rwose birenze ibi, wanyarukira kuri sheni yabo ukumva uko byifashe. Ndaje mbakumbuze rero mbabwire ya makuru nababwiraga mutari muzi kuri Niyonshuti Yannick na Shemsa. Ariko mbere yo kubibabwira, nagira ngo nkwibutse yuko uyu Kiraman hari filime akinamo cyangwa se filime afite yitwa My Heart, iri kuri YouTube channel yiwe yitwa Kiraman Empire. Ni channel rero nayo ikunzwe cyane kuko Kiraman yahisemo gucishamo imibereho y'urukundo mu buryo bugiye butandukanye, shyira mu bice byo mu cyaro no mu mujyi, uburyo abantu bagomba kubana cyangwa se bagomba kubaho muri situwasiyo muri iki kinyejana. Ni filime iryoshye cyane rero, nta handi wayisanga, ni Kiraman Empire. Nawe ushobora kuba wajya kuyisacinga ukayibona, ugakurikira ubuzima bw'uno mugabo Kiraman. Ikindi kandi hari filime afite yitwa Ibanga, ahuriyeho n'abakinnyi bagiye batandukanye b'ibyamamare, bamwe akinisha kuri filime yiwe ya My Heart. Ni filime ahuriyeho nawe na wa mukobwa Nyambo Jessica twahoze turi kubabwira. Ni filime nayo nziza cyane, ni filime ikunzwe, aho uyu mugabo atangaje mu buryo bw'imikinire. Kuri ni umugabo utangaje uburyo akina ari umunyacyaro akabishobora mu buryo butangaje rwose, butanoroshye kubona umuntu yarakuriye mu mujyi wa Kigali ariko agakina ubuzima bwo mu cyaro handi hasi. Ubona ko bigoranye kugira ngo ube wakina kandi warakuriye mu mujyi. Ni byinshi rero uba wamenya kuri uno mugabo Kiraman. Wowe kurikira platform ziwe cyangwa se urangiza aka kavideo ugira amatsiko yo kumva ibyo twari tugiye kubabwira bidasanzwe. Nk'uko nabibabwiraga rero, uyu mugabo Kiraman afite amateka menshi agiye atandukanye y'ubuzima bw'imibereho mibi yahuye nabwo, ariko ubu ngubu rero ni umugabo umaze gukirigita ifaranga, ni umugabo ufite amafaranga, ni umugabo ukoresha abakozi benshi bagiye batandukanye, harimo Dr. Nza ukorana na ba Nyambo Jessica, harimo ba Nana, harimo ni abantu benshi uyu mugabo Kiraman agenda akoresha nk'uko musanzwe mubizi.
nta mugabo ukunda kuvugisha ukuri cyangwa se udakunze kuvuga menshi. Ijambo ryose riba riturutse mu kanwa kiwe ni ijambo cyangwa se ni amagambo aba avuze ashikamyeho kandi akomeyeho cyane. Urukundo rero rw'uyu Kiramani na Nyambo, ubona ko uyu Kiramani na James muri ino minsi ukuntu byaje kuba bigenda rero, ni ibintu byaje kuba bigenda mu buryo butangaje, aho mbere y'uko tubibabwira rero Kiramani muri ino minsi aherutse kwimuka, aho yari atuye yimukira mu yindi nzu nziza cyane. Turaje tukubwire uko